Mana data umubyeyi wanyu ibyiza byose biturukaho baha amahoro n'umugisha abandimwe igikorwa dutangiye uyu munsi tugomba kutubyutsamo kwemera ndetse kikatubera impamvu yo gushimira Imana gusa tugahora twibuka ko niba uhoraho atari we wubatse inzu abubatsi barunyira ubusa mu by'ukuri rero tuba turi abafasha b'Imana mu bikorwa byacu igihe cyose twita kuri bagenzi bacu dukora imirimo ifitiye umuryango w'abana akamaro. Niyo mpamvu rero duteraniye hano kugira ngo twinginge Nyagasani kuzayobora imirimo yose y'ubwubatsi izakorerwa hano no kuzayigeza ku ndunduro yayo. Bamusaba kandi kuzaba hafi no kurinda abashinzwe imirimo ya hano bose. uwo muntu rero ndabona telefone niba yaka murayiha Imana ishobora byose wowe waremye byose ushyize umwana wawe wowe wamugize ishingiro ry'ingoma yawe urakwambaza ibikorwa dusangiye ubwikuzo n'icyubahiro cy'izina ryawe ndetse no kubw'umukiro w'abana bawe. ukoreshe ubuhanga bwawe buhoraho iteka maze uhe iki gikorwa gutera imbere no kuzagera ku musozo wacyo bwa Yezu Kristo umwami wacu. Amen, amen, amen. Nyagasani umuremyi w'isi n'ijuru yakirane ibyifuzo byanyu abaye gushyira amizero yanyu muri we kugira ngo ibyo mukora byose mubikore mu izina rye. areba nimuwe imirimo yanyu yose kandi arinde ubuzima bwanyu ikibi cyose. ushobora byose n'abaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amahoro ya Kristo.